Ndagushuhuje cyane wowe ukurikira ibiganiro byacu mbere y'uko dukurikira iyi video. Reka mbanze nshimire abaye Vitsandrine waduhaye iyi video uyu munyamakuru. Ndagira ngo rero mumushimishe muyumve yose muyirangije, reka dutangire. Ndagusuhuje cyane kandi ndakwifuriza ibihe byiza cyane wowe udukurikiye, aho nguhaye ikaze muri kino kiganiro kigiye kugaruka ku myitwarire y'abantu bitewe n'amezi bavutsemo. Kuva mu myaka ya kera rero usanga gukoresha ukwezi umuntu yavutsemo, hanyuma abahanga bakakwifashisha mu kumenya imyitwarire yawe, ari ibintu byagiye bikorwa cyane. Hanyuma rero hagendewe ku miterere y'ibihe, uburyo umuntu bamutwise ku isi byifashe, niba byari ibihe bikonje, niba byari ibihe bishyushye, niba byari ibihe biringaniye, ibihe wenda ku isi hari ibirori, ibihe bituje cyangwa se nanone n'ibindi bindi, ukarongeraho kandi ahantu izuba n'ukwezi byose byari biri. Ibyo byerekana yuko abantu badashobora guhuza imyitwarire yabo kuko batavukiye mu bihe bimwe. Nkuko tubikesha imbuga zitandukanye zandika cyane ku myitwarire n'imigirire y'abantu bitewe n'impamvu, izo mbuga zikaba zirimo urwitwa apost.com, constant contact, pukamobu, astrology.com n'izindi. Ibinyamakuru byose byanditse yuko hagendewe ku mibare y'abantu bagiye babazwa ndetse n'ubushakashatsi byagiye bikora. Ubushakashatsi bwarangiye bigaragaje ko imico y'abantu abavutse mu kwezi kumwe bashobora guhuza imico ku kigero cya 90% cyangwa se nanone munsi yayo gato, kimwe n'uko ari nawe ushobora guhuza ku kigero cyo hejuru kurenza 90%. Aha ngaha rero niho bahereye bemeza yuko ugendeye ku kwezi umuntu yavutsemo byagufasha kumenya imyitwarire ye, ibibi bye, ibyo akunda n'ibyo yanga. Ndetse muri kino kiganiro cyacu tugendeye kuri ibyo ngibyo byose, tukaba tugiye guhera ku kwezi kwa mbere kugeza ku kwezi kwa 12, tuze kuza kukubwira ibintu byiza ndetse n'ibibi bishobora kukuranga, tukubwira uburyo abantu bitwara mu rukundo bitewe n'amezi bavutsemo, hamwe n'inama abahanga bashobora kuba bakugira y'uburyo uba ugomba kwitwara mu buzima bwawe bigendanye n'ukwezi kwawe. Mbere yo gutangira, ndabanza gushimira cyane niba warakoze subscribe hano kuri aba Yvette Sandrine, hanyuma kandi niba utarayikora nayo ngusabe kuyikora. Wibutse yuko ibindi biganiro nk'ibi ngibi bitandukanye byose uzajya ukomeza kubisanga hano. Ndanakwibutsa yuko kandi waca kuri Instagram unakukandika ayo mazina, hanyuma ukawama igitekerezo, inyunganizi cyangwa se icyifuzo cy'ibindi mu busanzwe nabwo wifuza yuko twazakuganiriza. Ikaze. Ukwezi kwa mbere ariko benshi bita Mutarama. Abantu bavutse mu kwezi kwa mbere ni abantu bifitemo ubushobozi bwo kuyobora, bakaba ari abantu bigenga cyane, bumva yuko ibintu byose bashobora kubyikorera nta bundi bufasha bahawe. Ni abantu batuje cyane ariko nubwo kandi batuje, bakaba ari abantu bakunda gusabana, batekereza cyane ndetse bakaba bazwiho guhanga udushya hamwe no kugendera ku mategeko cyane. Abantu bavutse mu kwezi kwa mbere usanga n'abantu bakunda kwita ku bintu by'umuco, kuko usanga ari abahungu bakunze cyane cyane gutereta abakobwa mu cyaro ndetse n'abakobwa bikagenda gutyo. Aba bantu bavutse mu kwezi kwa mbere bakunda abantu babatera imbaraga ndetse bakaba banakunda yuko abantu baba ari iruhande bahora bishimye. Ntabwo bakunda abantu bababaye cyangwa se bari mu gahinda, akaba ariyo mpamvu bashobora gukora uko bashoboye kose ngo baba bari hafi cyangwa se abo begeranye na bo ubwabo bashobore kwishimana. Abantu bavutse muri uku kwezi ntabwo bakunda kurwaragurika, bakaba ari abantu bizigama cyane ku buryo ari ikintu bagiye gukora babanza kugitekereza ndetse no kukitaho cyane. Bimwe mu bintu bibi bishobora kuba byaranga abantu bavutse muri uku kwezi kwa mbere ni uko umuntu wavutse muri uku kwezi atari kenshi azakumva ngo agutega amatwi, ariko kandi buriya nta bugome waba urimo kubera yuko kumubwira ibintu byinshi rimwe na rimwe nawe ntabwo aba ari aho. Ni byiza yuko niba ugiye kumubwira ikintu uri buze kurasa ku ntego, kuko ushobora kwisanga atakigukurikiye. Ikindi, uno muntu wavutse mu kwezi kwa mbere ntabwo akunda ibintu bya kururukururu, aba yumva ko ari wenyine bimuhagije, akaba ari nayo mpamvu uzasanga ibijyanye no guhura n'abantu benshi bishobora kumugora cyane, ukaba wanamutumira mu birori ariko ntaze kandi nyamara nta kindi kintu arimo arakora. Hari igihe kigera none akumva arababaye kandi ntacyo yabaye, ubundi akumva arishimye kandi ntacyo na kimwe cyamubabaje. Ibi rero bikaba bishobora kuba byagira ingaruka ku bantu babana nawe kenshi, akaba ariyo mpamvu ibyo ngibyo ugomba kubyitaho ndetse no kubitekereza cyane. Mu buzima bw'urukundo, abantu bavutse mu kwezi kwa mbere ni waravutse mu kwezi kwa mbere k'umwaka. Mu buzima bw'urukundo rubona ukuraho mudahuje igitsina cyane ndetse benshi bakaba bashimishwa no kubana nawe. Mu buzima bwawe kandi biroroha gukundana n'umuntu w'inzozi zawe, kuko nyine ufite ikimeze nka rukuruzi. Gukundana bikuba mu mutima kandi iyo ubonye uwo wakwita nyawe ukunda neza, ntabwo ushobora kwifata ngo ntumubwire ko utamukunda, rwose birangira umubwiye.
icyo ushyira imbere cyane mu rukundo harimo ibyishimo bihoraho iyo kandi uri umuntu wubatse unafite ubuhanga butangaje bwo kubungabunga amahoro mu rugo mbega muri make ukaba uri umukunzi mwiza cyane inama abahanga bakugira ni uguturisha umutima wawe ukawugumisha hamwe kandi ukagerageza gutega abandi amatwi no kugerageza gufasha mu buzima bwawe dore ko nawe ubizi neza yuko nawe iyo ukeneye ubufasha maze ntubuhabwe usanga ari ikintu kikugora kandi kikakubabaza cyane iyo waravutse muri kuno kwezi kwa mbere kandi ukwiriye no gutekereza ku buryo ushobora gutangira kwiga kugendera ku bigezweho ku buryo nubwo umuntu yaba atagendera cyane cyane ku muco cyangwa se ku byo wubaha cyane rwose ushobora kumukunda kandi urukundo rwanyu rukagenda neza hanyuma niba waravutse muri kuno kwezi kwa mbere bamwe mu bantu bazwi mwavukiye rimwe harimo Kim Jong-un perezida w'igihugu cya Korea ya Ruguru Isaac Newton wamaye cyane mu bijyanye n'ubugenge umuhanzi Pitbull wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Alicia Keys wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika umunyamakuru ukunzwe cyane ku isi Ellen DeGeneres Oprah Winfrey umuhanzi Justin Timberlake Jeff Bezos umwe mu bayobozi bakomeye cyane ku isi hanyuma kandi ukaba wanavukiye rimwe mu kwezi kumwe na Martin Luther King Jr. Abantu bavutse mu kwezi kwa kabiri ariko Gashyantare abantu bavutse muri uku kwezi kwa kabiri ni abantu barangwa n'urukundo rwinshi ahantu hose bari iyo nta rukundo ruhari nta kiba gihari ni abantu bagira impuhwe cyane dore ko udashobora gupfa kubona umuntu barenganya ndetse niyo babonye umuntu wirengagijwe usanga ari ibintu bababaza cyane niyo baba batamuzi abantu ni abantu bagira intego zikomeye kandi izo ntego batazigezeho barababara bagahora bicuza bibaza icyo batakoze kugira ngo babashe kugera ku ntego zabo abantu bavutse mu kwezi kwa kabiri bakurura igitsina gore cyane bagahindura ibyiyumviro byacyo kandi bakavugisha ukuri ndetse bakaba bakunda kurwanirira uburenganzira bwabo bano bantu bavutse mu kwezi kwa kabiri usanga yari abasore bakurura cyane igitsina gore baba ari abagore nabwo bagakurura cyane igitsina gabo mu buzima bwabo bahindura ibyiyumviro byabo ku buryo uyu munsi ikintu arimo gutekereza ushobora gusanga rwose atacyo gitekereza ku munsi w'ejo ni abantu bazi kuvugisha ukuri kandi bakanamenya cyane kurwanirira uburenganzira bwabo n'ibiki bibi biranga abantu bavutse mu kwezi kwa kabiri abantu bavutse mu kwezi kwa kabiri bashobora kugendera mu kigare ku buryo ashobora gukora ibintu bwe n'abadakunda kubera yuko gusa ari kumwe n'abandi bantu bashobora kubikora bano bantu bavutse mu kwezi kwa kabiri ntabwo bazi kuvuga oya ibyo ngibyo rero bikaba bishobora gutuma nawe ubwawe bemera ibintu batazi uburyo bazakora cyane cyane iyo yemeye ikintu ku muntu utari ufite andi mahitamo kuko ashobora kumuhemukira nta mutima w'umunyamara wari urimo aba bantu bajya bibera mu isi yabo akaba yabonye ibintu abandi batarimo kubona cyangwa se akarakarira ibintu nyamara bidahari binatekereza ibirenze biraho uyu muntu wavutse mu kwezi kwa kabiri akaba ashobora no kwiyemera kuko yumva yuko ari gakeya cyane ashobora gukosa akaba ari byiza rero kuba yakwita kandi agatekereza kuri buri kintu hanyuma mu buzima bw'urukundo niho umuntu wavutse mu kwezi kwa kabiri yitwara waravutse mu kwezi kwa mutagatifu Valentin wambaye mu bijyanye n'urukundo ibyo ngibyo ubwabyo bituma mu miterere yawe no mu buzima bwo gukunda uri umuntu wo rushaka umuntu udasanzwe muzakundana iyo uri umukobwa iyo utangiye nko gukunda umuhungu utangira kwibaza niba ari uwa nyawe ugatangira kwibaza ngo ese uriya muntu tuzarambana niyo uri umuhungu kandi usanga umukobwa yise muhuye utangira kwibaza ngo ese uriya mukobwa niwe mico myiza naba nzagumana nawe kugira umuntu ugukunda cyane uri umukobwa urinda upfa icyishimye kandi ni umuhungu kuba yabura umukobwa uzamukunda utagira inenge nabyo ni ibintu bimushimisha cyane mu busanzwe niba waravutse mu kwezi kwa kabiri ntabwo uri upfa gufuha ikaba ari imwe mu mpamvu ikunze gutuma uhuza n'umukunzi wawe ariko kandi iyo wafushye nabwo bikaba biza ku rwego rwo hejuru muri ubuzima bw'urukundo kandi ukeneye kwiga kwimenya no kwigenga kuko kenshi usanga ubuzima bwawe bushingiye ku mukunzi wawe akaba ari ibintu bishobora kumubangamira kuko kwezi kwawe kuguha impano yo kuba mwiza ukaba umwizerwa mu rukundo amwe no gukurura abantu hafi yawe muri uku kwezi kwa kabiri niba uri mu rukundo ukwiriye kumenya neza niba umukunzi wahisemo ari uwa nyawe kuko bitabaye ibyo ushobora kuzapfa wicuza ni izihe nama abahanga bakugira niba waravutse mu kwezi kwa kabiri amagambo uvuga yiteho utanga umwanya wo kwiga kurenza uko uvuga wirinde amasezerano uh'abantu kuko bizakugaruka nyuma hanyuma kandi wumve yuko uri n'umuntu ushobora gukosa ntabwo buri gihe uba uri umunyakuri ndetse no mu buzima bw'urukundo ugerageze uko ushoboye nawe utangire wikunde nibwo ubuzima bwawe uzabona yuko buzagenda neza cyane
niba waravutse mu kwezi kwa kabiri bamwe mu bantu bazwi mwavukiye rimwe harimo Ronald Reagan wabaye perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Cristiano Ronaldo umukinnyi wa football uzwi ukomoka mu gihugu cya Portugal Neymar ukomoka muri Brazil umuhanzi Bob Marley wanditse amateka akomeye cyane ku isi Abraham Lincoln wabaye perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika umuhanzi ukomeye cyane ku isi Rihanna utibagiwe na Steve Jobs washinze uruganda rwa Apple ukwezi kwa gatatu ariko bita werurwe ubushakashatsi bugaragaza ko abantu bavutse mu kwezi kwa gatatu ari abantu bakunda kugira amahirwe bakaba bakunda kubona amafaranga cyane ariko kandi akaba yanagenda vuba kwere ko bakiri impuhwe nyinshi cyane aba bantu bakuraho badahuje igitsina kandi bagakundwa cyane iyo badatuje cyane bano bantu usanga ari n'abantu basaragurika cyane bakaba bafite imiterere ibiri idasanzwe aho rimwe ashobora kuba ari nk'umuntu ubika ibanga ariko kandi akaba ashobora no kuba umuntu uvuga cyane ku ruhande rumwe iyo umubikije ibanga uba wizeye yuko atazarimena gusa ariko niyo ari wa muntu uvuga abazavuga byose ku rwego rwo hejuru abantu bavutse mu kwezi kwa gatatu bakunda kwitabwaho ndetse bashobora gukunda umuntu mu ibanga rikomeye cyane ntibazabivuge n'abantu bazi kumva ndetse no kuba ari inkuru bagakunda no kwitangira abantu cyane kuko uramutse umusabye ubufasha ntabuguhe aba yabuze uko abigenza abantu bavutse mu kwezi kwa gatatu bakaba banakunda kwitonda mu gihe bagiye guhitamo uwo bazakundana ntabwo ari ibintu bapfa guhubukira nibiye bintu bidasanzwe cyangwa se wakwita bibi bishobora gukuranga niba waravutse muri uku kwezi kwa gatatu uyu muntu avutse mu kwezi kwa gatatu nkuko twabikubwiye abashobora kuvuga ibintu atatekerejeho maze ibi ngibi bikaba byababaza abandi bantu baraho ngaho hafi nyamara atari urundi rwango nkuko twabibonye kandi umuntu avutse mu kwezi kwa gatatu n'umubitsi mwiza w'ibanga gusa nanone iyo ari umuntu adakunda cyangwa se bikaba ari ibintu biraho ngaho atitayeho ahubwo abantu bashobora no gukeka yuko agira amagambo kuko byose abivuga nta kibazo na kimwe afite ntabwo ari umuntu uzi kumenya icyo abantu baraho ngaho batekereza ibyo ngibyo rero bikaba byatuma aserereza nk'umuntu nyamara wanga guserererezwa bikaba byatuma cyangwa se avuga amagambo kuba atagomba kuyabwira ariko byose nta rundi rwango ahubwo nyine wiyumva yuko nta kiba arimo gukora uyu muntu bavutse mu kwezi kwa gatatu kandi akaba yatanga buri kimwe cyose ngo yisanishe n'abaraho ku buryo ashobora kuba yagurisha inzu ye ngo abashe kugenda yambaye neza kuko bari kumwe nabo bambaye neza cyane mu buzima bw'urukundo ni gutuma umuntu wavutse mu kwezi kwa gatatu yitwara niba waravutse muri uku kwezi kwa gatatu uri umuntu ukundwa n'abantu benshi ariko biragoye ko ubwawe uwo wikundiye wamubona biragoye cyane ibijyanye n'ubuzima bw'urukundo rwawe kuko rimwe na rimwe wumva birimo ubundi ukumva wabyihoreye uri umuntu ugendera ku bitekerezo by'abandi mu rukundo ku buryo ushobora kuba wanga umuntu ariko abantu bawe bahafi bamugukundisha nawe ubwawe bikarangira umukunze niba waravutse muri uku kwezi kwa gatatu kandi ni kimwe n'uko ushobora kuba ukunda umuntu ariko abantu ba hafi yawe bamukwangisha rwose bikarangira umwanze ukeneye kumva yuko imibanire yawe hamwe n'urukundo ari wowe wenyine ukwiriye kwishyira imbere kandi ukiga kugenzura ijisho ryawe kuko ushobora gusanga wahemukiye umukunzi wawe nyamara mwari bikomeye mu rukundo ahubwo ugendeye ku magambo y'abantu inama kuri wowe niba waravutse muri kuno kwezi kwa gatatu abahanga bavuga yuko ukwiriye kugerageza kwiga abantu cyane cyane abakuri hafi maze ukaniga ku magambo waba wababwira ukwiriye gutekereza yuko atari buri kintu cyose gikwiriye kuvugwa kugira ngo nyine ubuzima bwawe n'abo ngabo buzakomeze kugenda neza cyane hanyuma kandi ukwiye no kumva yuko abantu bose batangana mu buzima akaba ariyo mpamvu udakwiriye gutanga utwaye dukeya wari usigaranye kugira ngo ukunde wisanishe n'abantu mugendana niba waravutse mu kwezi kwa gatatu bamwe mu bantu bazwi mwavukiye rimwe harimo Albert Einstein umwe mu bahanga bakomeye cyane babayeho mu mateka y'isi umuhanzi w'icyamari ku isi Justin Bieber Elton John umwe mu bahanzi bakunzwe cyane ku isi icyamari Celine Dion umukinnyi w'umupira wanditse amateka ku isi Ronaldinho ndetse ukaba wanavukiye ukwezi kumwe na Maria Carey nawe wanditse amateka akomeye cyane ku isi mu buhanzi abantu bavutse mu kwezi kwa kane ariko mata abantu bavutse mu kwezi kwa kane ni abantu barangwa no gutuza bazi kwitegereza cyane no kubona ibintu mu buryo bwihuse bazi kwiga bagendeye ku makosa yabo mu buzima babayemo kandi bagakunda gukora ibintu ku murongo ntabwo bakunda abantu bakunda kuzarira mu kazi aho rimwe na rimwe bashobora kugaragarana igitsure cyinshi ndetse ntabwo bagira mu buzima bwabo bantu bavutse mu kwezi kwa kane bakunda abantu bagira gahunda bagakunda guhanga udushya mu bintu byose bakora nta kintu baba bifuza yuko cyakorwa nk'ibisanzwe babumva yuko akantu kose
kose bashyiramo kakabyara akantu keza kose badashobora gukibagirwa bano bantu kandi bakunda isuku bakaba ari n'abantu bakunze kugishwa inama cyane kubera ukuntu ari inyangamugayo bashobora kugira amahane cyane anyuma kubera iyo mpamvu iyo batitonze bakaba bashobora gutinywa nibiki bibi bishobora kukuranga niba waravutse mu kwezi kwa kane niba waravutse mu kwezi kwa kane umuntu ushobora kwitonda cyane gusa ariko amahane yawe ndetse n'uburakari bikabiza ari bibi cyane bikaza ku rwego rwo hejuru ku kintu umuntu wo mu kwa kane yizera byakugora kugihindura kuko akunda cyane guheza ingo n'ibyo arimo cyangwa atekereza yuko ari ukuri umuntu wavutse muri uku kwezi abashobora nanone guhindura ibyiyumviro bye vuba ku buryo akanya yishimyemo cyane ari nako kanya ashobora kuba yarakaramo cyane ashobora kandi kukwereka icyo ashaka kubona ku buryo ushobora kwibwira yuko agukunda nyamara nta kintu na kimwe umubwiye ari nayo mpamvu uzasanga abanyapolitiki benshi bagize igikundiro baba baravutse muri uku kwezi kwa kane impamvu ni uko bazi kugendera ku byifuzwa n'abantu bano bantu bavutse mu kwezi kwa kane bagira umuco ukomeye wo kuramirwa vuba cyane ariko kandi bakanagira impano ikomeye yo kubasha kwihangana ku buryo usanga ari ibintu bijyana ndetse ntabwo ari benshi bashobora gupfa kubimenya mu buzima bw'urukundo ni gutuma umuntu wavutse mu kwezi kwa kane yitwara mu rukundo niba waravutse muri kuno kwezi n'ibisanzwe kuyobora byinshi mubikorerwa mu rukundo rwanyu ni wowe byose bigenderaho iyo rero icyo ushaka yuko gikorwa kidakozwe akaba hazamo ibibazo byinshi cyane uri umuntu ufuha cyane ibyo ngibyo muri kamere yawe bishobora no kugeza ku rwego umukunzi watangira kugutinya ariko ku rundi ruhande uri umuntu ukunda bikomeye ukagira amarangamutima mu rukundo kandi ugahorana udushya ku buryo umukunzi wawe ahora kubona binyuranye na mbere kuko kuba umuyobozi mu rukundo kenshi ukaba ubasha kureba izaramba n'ibizapfa ku buryo rimwe na rimwe ushobora kubyirinda cyangwa se nanone wabona ari ibizaramba ukaba wabishyiramo imbaraga zawe zose icyo ukeneye gukora rero ni ukugenzura amarangamutima yawe no gutanga umwanya kuko umukunzi wawe abana bakeneye kwigenga inama abahanga bakugira ni waravutse muri uku kwezi kwa kane kuko uri umuntu uzi kwigira ku bintu bihari no ku bantu bari aho n'ubundi urasabwa gukomeza kwituriza ukwiye kwiga guceceka mu gihe cyose urakaye kuko uburakari n'umujinya byawe bishobora kugukoresha ibyo utakekaga kandi ukazicuza nyuma umwanzuro muto wose ugiye gufata banza wihe umwanya wo kuwutekerezaho kuko kenshi usanga ubabajwe n'ibintu wakoze nyamara wari kubihindura iyo ubanza kubitekerezaho indi nama abahanga bakugira ibyiyumvo byawe kuko bikubwira ibintu mbere y'uko biba igakugenga neza amarangamutima yawe utangire utekereze ku bintu runaka ugiye gukora niba atari ibintu bishobora kuba byazakugiraho ingaruka nyuma maze ubyirinde ariko kandi nusanga ari ibintu bishobora kuba byazakubera byiza mu gihe kizaza utangire kuba wabikora niba waravutse muri uku kwezi kwa kane bamwe mu bantu bazwi mwavukiye rimwe harimo umwami kazi Elizabeth wa kabiri w'Ubwongereza Thomas Jefferson wayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika umunyarwenya akaba n'umukinnyi wa filime ukunzwe muri Amerika Eddie Murphy Jackie Chan wanditse amateka akomeye cyane ku isi muri sinema Charlie Chaplin umunyarwenya ukomeye cyane wabayeho ku isi Jet Li nawe wakunzwe cyane mu myaka yashize utibagiwe na Travis Scott umunyamerika w'umuraperi ukunzwe ukwezi kwa gatanu ariko Gicurasi abantu bavutse mu kwezi kwa gatanu ni abantu bagira impano nyinshi aho kubera iyo mpamvu bashobora kuba abahanzi beza bakaba abakinnyi ba filime bakaba abanditsi b'ibitabo ndetse n'ibindi bitandukanye bano bantu bavutse mu kwezi kwa gatanu bakaba bakunze gukora ibintu bifite aho bihuriye n'impano zabo ndetse nabwo bashobora gutsinda cyane ni abantu bubaha gusa ariko bakanga akarengane cyane ku buryo kwa kubaha bishobora no kuba impfa gusa mu gihe cy'akarengane cyangwa se kurengera umuntu wavutse mu kwezi kwa gatanu abagira amahane ariko kandi agahita ashira vuba ni abantu bazi kujya inama kandi beza cyane mu isura bakaba bazi gukora cyane iyo ngiyo nayo ikaba ari impano yabo ni abantu bakunda kwishimira ibintu bishya nko gutembera ahantu hashya ku buryo kimwe mu byiza wamukorera ari ukumusohokana ahantu hashya cyangwa se kumwereka ibintu nawe ugashobora kuzishimira ni ibiki bitari byiza biranga abantu bavutse mu kwezi kwa gatanu mu buzima bwabo ni abantu batajya bapfa kuba akazuyazi ni ukuvuga yuko rero iyo ari umukozi aba azi neza gukora nyamara yaba ari umunebwe nabwo akaba ari umuntu wanga akazi cyane kuko mu busanzwe ari abantu banga kwinjira mu bita bareba ibyo bishobora gutuma uyu muntu yihunza n'inshingano ze yakabaye yitaho cyane amahane yabo kenshi aza mu gihe kidakwiriye nyamara mu gihe gikwiriye ntacyo bakoze ikindi uyu muntu wavutse mu kwezi kwa gatanu ni uko uburyo umuzi usanga njyewe atari ko muzi kubera yuko yitwara bitandukanye bitewe n'ahantu ageze mu buzima bw'urukundo umuntu wavutse mu kwezi kwa gatanu yizerera cyane mu kintu cyose
cyo gushaka no gukunda kandi yumva yuko yakora buri kimwe ngo agumane urukundo rwe mu buzima bwawe niba aravutse muri kuno kwezi kwa gatanu wumva gushaka ari nk'ikigo kindi ugiyemo ku buryo bishobora guhindura imiterere yayo nk'umuntu maze ugatangira kwitwara bijyanye no kurinda umuryango wawe nyamara atari gutyo mu buzima bwawe wari uteye umwizerwa mu rukundo kandi wita ku muntu ukunda bikomeye bumva ushaka umuntu umeze nkawe mukundana kuko ubuzima bwawe wumva yuko bigoye buri wese kubwumva niba uri umuntu wavutse mu kwezi kwa gatanu nanone ushobora kubabazwa n'utuntu dutoya cyane mu mubano wanyu ukabona agaragara nk'aho uzi gufata umwanzuro wo kuba ari kumukunzi wawe ariko nyamara byagera ku gufata umwanzuro wa nyuma ugasanga uyobowe n'amarangamutima bwo kwifuza kuba umukunzi wawe rero ndetse no kugumana nawe kenshi usanga ari byiza yuko umwanya nawe akabasha kwimenya hamwe no kwisanzura bihagije nizeye inama abahanga bakugira niba waravutse muri uku kwezi kwa gatanu itondere imyanzuro ufata mu buzima bwawe kuko umutima nama wawe hari ikintu runaka urimo kubona ariko kandi wowe ugashaka kukiba amaso ikindi gerageza kuva muri buri gice wibariyemo utangire no kujya mu kindi kuko wamaze kubona yuko hari ahantu runaka ubarizwa hashobora kuba heza cyangwa se nanone hakaba haba habi cyane kubura umuntu uzi kwirwanaho ni byiza cyane gusa gukabya nabyo bikaba byakubera bibi cyane ariko kandi nk'umuntu wubaha kuba ugakabya nabyo bishobora kuba byakubera bibi cyane hanyuma abantu bazwi bavutse mu kwezi kwa gatanu nabahe muri aba bazwi cyane kandi bagiye bandika amateka bavutse mu kwezi kwa gatanu turakubwira Perezida John F. Kennedy wayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika uri no mu bakunzwe cyane impirimbanyi y'abirabura Malcolm X nabo bayoboye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika umugabo ukomeye washinze Facebook n'ibindi bigo biyishamikiyeho ariwe Mark Zuckerberg Dwayne Johnson umwe mu bakinnyi ba filime bakomeye cyane ku isi utibagiwe na George Clooney nawe wambaye muri sinema kandi wakunzwe cyane ukwezi kwa gatandatu ariko kamena abantu bavutse mu kwezi kwa gatandatu ni abantu bakunda cyane ndetse bakaba banafuwa ku rwego rwo hejuru gusa bakunda kwitonda mu rukundo ntabwo yibagirwa ibyahise bakaba banagira umutima mwiza cyane ni abantu bagira ikinyabupfura ndetse bakaba banazi kubana neza aho rimwe na rimwe ari n'abantu bashobora kugorwa no kubika ibanga ni abantu batishimira na gato y'amagambo bavuzweho bakaba ari abantu barambirwa vuba cyane bagakunda kwimura ibintu bari bagiye gukora kano kanya bakumva yuko bazabikora ejo kandi bagahora bibaza n'ibyo bagiye gukora uyu munsi ari umwanya wa nyawo wo kuba batangira kubikora ni ibiki bitari byiza kuranga niba waravutse mu kwezi kwa gatandatu gukorera ikintu umuntu wavutse mu kwezi kwa gatandatu abazakigumana igihe cyose kuko ashobora kubika inzika ukaba usanga ariko nanone ari n'umuntu iyo wamukoreye ikintu cyiza nanone adashobora kuzapfa kukibagirwa usanga ari umuntu warambirwa vuba cyane aho wowe kimwe no mu kwezi kwa mbere kumubwira ibintu ari ukurasa ku ntego kubera yuko usanga ari abantu barambirwa niba ari nk'abantu babiri cyangwa se ibintu bibiri ashaka guhitamo ntabwo uri umuntu wavutse mu kwa gatandatu byoroha kuko yanga kuzicuza naramuka yisemo nabi akaba ariyo mpamvu rero usanga gufata umwanzuro ari ikintu kimugora uyu muntu wavutse mu kwezi kwa gatandatu ntabwo akunda kwita ku bintu adashaka kwitaho ariko ibyo abandi batitaho ashaka kubyitaho abikora neza cyane akaba ariyo mpamvu abantu bashobora kumurakarira nyamara nta wundi mutima mubi ari gutyo gusa yitereye mu buzima bw'urukundo niba waravutse mu kwezi kwa gatandatu uri umuntu uri romantike cyane ni ukuvuga uzi gukunda ukaba muri wowe ufitemo ikintu cy'urukundo rukomeye gusa nanone uri nanone umuntu ufuha bikabije bikaba bikunze gutuma urukundo rwawe rutaramba kugira ngo umubano wawe n'umukunzi wawe uzabe mwiza ukaba ugomba kugenzura gufuha gukabije kwawe ugomba kandi kwiga kureka ibyakubabaje mu mutwe wawe maze ukabisiba wanahitamo kubabarira umukunzi wawe ibyo ngibyo byose ukabyirinda ufite umutima mwiza kandi uhora wihatira kwita ku mukunzi wawe uri umuntu mwiza uzi kwita ku byo ukora cyane ariko nanone gukabya ibyo ngibyo bikaba byakubera bibi cyane inama abahanga bakugira niba waravutse muri kuno kwezi kwa gatandatu ubuzima bwacu bugendeye cyane kumenya gufata umwanzuro fata umwanya wawe rero ubanze ureke ibintu byose urimo utekereze ku cyo ushaka gukora hanyuma ufate umwanzuro ureke gukomeza kwibaza niba warakoze neza mu buzima kandi niba waravutse muri kuno kwezi kwa gatandatu ibuka yuko hari abantu bavuga ibintu byanyuze mu nzira ndende ukaba ukwiriye kubanza ukumva hanyuma kandi ukanagerageza gutanga umwanya ku kintu cyose ugiye kumva kuko ari ushobora kuba ugiye kucyumva ku nshuro ya mbere
Bega muri make gerageza kwiga kugabanya kurambirwa. Niba navutse mu kwezi kwa gatandatu, bamwe mu bantu bazwi mwavukiye rimwe harimo Muammar Gaddafi wa igihugu cya Libya, akabamo Morgan Freeman, umukinnyi wa za filime wakunzwe cyane, umuraperi Kanye West wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Lionel Messi urangiranwa muri ruhago, Che Guevara wabaye impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu hirya no hino ku isi, Donald Trump wayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Mohamed Salah wabaye ikirangira umupira w'amaguru, utanibagiwe kandi Tupac Shakur umwe mu bantu bazwi banditse amateka akomeye cyane ku isi mu bijyanye na hip hop ndetse n'umuziki wose muri rusange. Ukwezi kwa karindwi ariko nyakanga. Abantu bavutse mu kwezi kwa karindwi bakunda kwita ku bandi ni abantu bihangana cyane kandi bagira igikundiro cyinshi ku buryo nta muntu ugipfa kubanga. Ni abantu bakunda gutungurana cyane bakanagira impano yo kwiyorobeka ikintu adashaka kumenya akaba rwose yakigwisha bikomeye. Ni waravutse mu kwezi kwa karindwi uri umuntu uyoborwa n'amarangamutima cyane, gusa biragoye yuko uzakora ikintu ubona yuko nta nyungu irimo kuko ibyo bakora byose abantu usanga bigendera cyane ku nyungu zabo. Abantu bavutse muri uku kwezi ntabwo bakunda kugira inshuti zitazagira icyo zibamarira, ukaba ukunze kwigaragariza umuntu uko ushaka bitewe n'icyo umushakaho kandi ukaba uri umuntu ugira ibanga cyane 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 kuri kureba. Uyu muntu ashobora kuba yagira utunyanga ariko kandi tujyanye n'iby'inyungu ze, ibintu byose by'amanyanga atamufitiye inyungu ibyo ngibyo ntabwo ashobora kubyinjiramo. Ni abantu bazi kubika inzika cyane ariko kandi akamenya kubihisha, kandi niba amugiriye neza cyangwa se ukamukorera ikintu cyiza ibyo ngibyo nabyo ntabwo ajya apfa kubyibagirwa. Iyo wagiriye nabi bahita bagutakariza icyizere nubwo mwakomeza kubana. Ibintu bitari byiza bishobora kukuranga niba waravutse mu kwezi kwa karindwi. Icya mbere ni uko bitewe n'imiterere yawe muri rusange abantu benshi bashobora kukwita indyarya. Aba bantu bavutse mu kwezi kwa karindwi ni abantu bashobora kuba bagufasha kugera ku ntego yawe ariko kandi bitarabafasheho kuko n'urukundo rwabo ku bantu hafi ya bose usanga ari ibintu bijya kungana. Ku ruhande rumwe ibindi bishobora kubyita ibintu bibi cyangwa se ukaba wabyita byiza, ibyo ngibyo byaterwa n'imitekerereze yawe. Abantu bavutse mu kwezi kwa karindwi biragoye kumucikira ku kintu akwifuzaho kuko yakora buri kimwe cyose ngo umwumve kandi umuhe icyo yifuza. Mu buzima bw'urukundo nta gushidikanya umukunzi mwiza, ukaba uri umuntu uneka cyane uwo mukundana kandi ukabikora mu ibanga rikomeye. Ku mukunzi wawe ntabwo uwo mukunda byatuma upfa, ariko mu gihe abantu batangiye kumwitaho ibyo ngibyo birakubabaza cyane ku buryo wahitamo kurwanirira icyo ukunda. Ikindi mu bisanzwe birakugora kwerekana urukundo rwawe byuzuye, uri umuntu uzi kuburanira uwo ukunda ntabwo mu rukundo bamuvuga nabi uhari ngo nurangiza wicecekere. Ushobora kandi kuba warambirwa vuba cyane nubwo uri umuntu mwiza mu rukundo, akaba ariyo mpamvu rimwe na rimwe ukeneye umwanya wawe wenyine. Inama abahanga bakugira niba waravutse muri kuno kwezi kwa karindwi ni uko ubuzima unyuramo bwose bushingiye ku buryo witwara imbere y'abantu. Aha rero ukaba ukwiriye kwirinda guha abantu ibyo kuvuga kandi ukanagerageza gushaka uko ubuzima bwawe bwagirwa ibanga kuko uzasanga ari bwo umutima wawe nawe ubwawe uzawubashije gutuza. Ibikorwa byawe muri rusange n'ubitwara mu buryo bw'ibanga uzabona yuko harimo itandukaniro n'uko byahoze mbere. Niba waravutse mu kwezi kwa karindwi, bamwe mu bantu bazwi cyane mwavukiye rimwe harimo Princess Diana, igikomangoma cy'Ubwongereza cyakunzwe cyane, Tom Cruise wanditse izina ku isi muri sinema, Sylvester Stallone nawe wakunzwe cyane, George Walker Bush wayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umuraperi 50 Cent, Nelson Mandela impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu akaba na perezida wa mbere w'umwirabura wabayeho muri Afurika y'Epfo, Priyanka Chopra umugore wakunzwe cyane muri sinema yo muri Amerika ndetse n'icyamari mu kuririmba Selena Gomez. Abantu bavutse mu kwezi kwa munani ariko bita Kanama. Abantu bavutse mu kwezi kwa munani ushatse wabita barukundo kuko ari abantu bagira urukundo rwinshi cyane, kikaba ari nacyo kintu kiranga bavutse muri uku kwezi kurenza ibindi. Ubushakashatsi bwerekanye yuko n'abantu bavuka mu kwezi kwa kabiri aribo bantu bazi gukunda cyane kurenza andi mezi yose turi buze kuza kukubwira. Bazi kubaka urugo cyane aho yari ababyeyi biba bigoye cyane kuba yacinye uwo bashakanye, aba yifuza kubona ibyiza muri mugenzi we kurenza kubona ibibi, ibyo bigero bigatuma ari abantu beza no kubana babo. Abantu bavutse mu kwezi kwa munani ni abahanga cyane, bakaba bazi kureba kure no kumenya ibyo abandi bantu batekereza hanyuma ibyo ngibyo bikaba byanabafasha kumenya uko bitwara. Bano bantu bavutse mu kwezi kwa munani kubona abantu babi biraborohera bikabafasha kubirinda kandi bagatekereza vuba. Ni abantu kandi bashobora kukugirira
inama bakaba ari abantu banga gusuzugurwa no gutwarwa nabi akaba ari zimwe mu mpamvu zituma mushwana byihuse iyo aramusabonye yuko utari umuntu uzikubaha n'ibiki bibi bishobora kukuranga niba waravutse mu kwezi kwa munani n'ibiki bibi bishobora kukuranga niba waravutse mu kwezi kwa munani bano bantu bavutse mu kwezi kwa munani usanga ari abantu bikunda cyane kandi bagakunda ibintu biberekeyeho binabafitiye inyungu bagakunda kugira umujinya mwinshi no kurakara mu buryo butunguranye dore ko nubwo bihangana kandi bakaba ari abantu beza yewe banagira urukundo ariko kandi ukosheje akakubona ukundi ibyo ngibyo bitandukanye na kamere ye hari iyindi kamere mbi itizamuka ikaba yamukoresha iby'umuntu wese adashobora kuba yamukekera guhemukira umuntu wavutse mu kwezi kwa munani ni nko kwimukira uko mu buryo umwe cyangwa se ubundi abazakwishyura kandi babaje cyane abantu bavutse mu kwezi kwa munani kandi ni abantu bagira impuhwe aho izo mpuhwe zabo zishobora kuba zabakoresha ibyaha n'ahandirwa birimo nko kwiba kugira ngo bafashe ubabaye kubeshya ngo bagire icyo bageraho ndetse n'ibindi nk'ibyo ngibyo abantu bavutse muri uku kwezi kwa munani kandi ku kerekeye no gucunga umutungo yatari abanyabugugu usanga ari abantu bazi gutanga cyane cyangwa se nanone basesagura hanyuma mu buzima bw'urukundo ni gute abantu bavutse muri kuno kwezi bitwara niba uri umuntu wavutse muri uku kwezi uri umuntu ufatana uburemere ikintu kijyanye n'urukundo n'umubano ku buryo ibintu bijyanye n'inkundo za hato na hato zisanzwe ari ibintu udashobora kujyamo kimwe n'abantu bavutse muri kamena nawe ufite uburyo ufuhamo bikabije gusa kubw'impano yawe ukagira n'ubwenge bwo guhisha icyo kintu ku buryo umukunzi wawe ashobora no kuba atazi yuko ufuhana mba ukunda umukunzi wawe urukundo rutagira ingano ukaba ari n'umuntu uvamo umubyeyi utagira uko asa mwiza cyane uri umuntu uzi kureba ibyiza muri mugenzi wawe ukaba ushobora kwirengagiza ibibi byose abantu bamutekerezaho cyangwa se bamuvugaho ahubwo ukita ku byiza bibahuza ubwiza buhebuje ufite butuma wifuzwa cyane gusa yuko kubwo warahisemo umwe nta kindi ushobora kurenzaho inama abahanga bakugira niba waravutse mu kwezi kwa munani iya mbere ni ukwitwararika cyane cyane ku mahitamo yawe ukirinda kwizera cyane ukitwara mu buryo bwo kumva cyane kurenza kuvuga kandi ukiga gutega amatwi abandi ugomba kwiga gutanga cyangwa se kwirinda gusesagura bitewe n'aho wisanga cyane ndetse niba waravutse mu kwezi kwa munani ukwiye kwirinda gukunda kugaragara mu bandi kuko usanga ari kimwe mu bintu ushyize imbere kandi bishobora kuba byaguteranya n'abo bantu bamwe mu bantu bazwi mwavukiye mwe niba waravutse mu kwezi kwa munani harimo Perezida Barack Obama wa mbere w'umwirabura wayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika Bill Clinton nawe wayoboye icyo gihugu Kobe Bryant wanditse amateka akomeye cyane muri basketball ndetse n'icyambare mu kuririmba Michael Jackson wanditse amateka mu njyana ya pop abantu bavutse mu kwezi kwa cyenda ariko nzeri abantu bavutse mu kwezi kwa cyenda ni abantu bagira ubwenge cyane bakabashobora ariko kwishinja ibintu cyane cyane iyo wihaye intego ntibazigereho bagahora n'inzika cyane kuko iyo wamukoreye ikintu kibi adashobora gupfa kukibagirwa ni abantu bakunda kutava kwizima ndetse no kugira amahane cyane bakaba bazi kumva bagenzi babo ndetse nabo bagakunda babumva ni abantu bagira igikundiro ndetse no gukundwa n'inshuti zabo bakaba bazi kwitonda bakareba ibintu uko biri kubera ukuntu bajya guhitamo inshuti bagendeye ku bintu byinshi usanga abantu bavutse mu kwezi kwa cyenda batisanzura ku bantu benshi ibyo ngibyo bikagaragara nk'aho birata cyane mu rukundo usanga bagorana gusa iyo bakunze baba bakunze ntabwo bashobora kubyihorera ni abantu bagira ibanga ntabwo bakunda babinjira mu buzima bwabo bakabana kora uko bashoboye ngo bahore bakeye aho bazi gukusanya amakuru ndetse no kuyatanga ni ibiki bibi bishobora kukuranga niba waravutse muri uku kwezi kwa cyenda kuba utari indyarya kenshi bikunze kuguteranya n'abantu kuko icyo utekereje ushobora guhita ukivuga ako kanya ntabwo bano bantu bavutse mu kwezi kwa cyenda bita cyane ku bitekerezo by'abandi cyane cyane nk'iyo hari icyo bakeneye ako kanya bashobora guhakana ikintu nubwo nyamara kucyemera ntacyo byamutwara gusa kuko yumva ashaka kugerageza ubutwari bwe no kureba uko umuntu aza kuza kwitwara akaba yakwima ikintu kandi nta mpamvu n'imwe ihari bano bantu bavutse mu kwezi kwa cyenda ni abanyembaraga n'abanyagitugu icyarimwe bikaba bitoroshye na mba kuba mutungura kuko ibintu byinshi cyane abyitaho akanamenya ndetse uburyo yigira nk'aho ntacyo yitayeho ibyo rero bikaba ari ibintu bishobora kuba bibi nk'uko umuntu wifuza kumushimisha amutunguye icyiza ni uko udashobora gupfa kumuhemukira umutunguye uyu muntu wavutse muri uku kwezi usanga ari n'umuntu uzi ibintu byiza cyane byo gukorwa ariko kandi kugira ngo azakore ikintu cyiza bikaba bimusaba imbaraga zitabarika kureba buri gihe mu nyungu z'amwe nawe yifuza kugana ibi ngibi bikaba byamutera gukora ibintu abandi bantu batakwizera
ubuzima bw'urukundo umuntu wavutse mu kwezi kwa cyenda ni gute yitwara niba uri umuntu wavutse mu kwezi kwa cyenda uri umuntu w'inshuti nziza muri kamere ibyo ngibyo bikagutera gufata imyanzuro myiza mu rukundo nubwo waba utari umuntu mwiza cyane ku mukunzi wawe kuri we ntabwo bigoye kubona umukunzi mwiza ariko kubona uwo ubwawe ukunda bya nyabyo ibyo ngibyo bikaba bishobora gufata igihe uri umuntu ukunda kwifunga rimwe na rimwe ukanibagirwa yuko ari byo ukwiriye gusangiza umukunzi wawe ukaba uri umuntu ugira ibanga cyane mu buryo bukabije kandi ibyo ngibyo ntabwo biha umukunzi wawe uburyo bwo kukwegera muri murangiza muganire byimbitse ahubwo bituma ashobora kwigira hirya maze ntimubashe kumenyana kandi nyamara mukundana nyamara nanone iyo wamaze kubona umuntu ukunda bya nyabyo agaba ushobora gutangira kuvuga cyane ku buryo umukunzi wawe ashobora kukumenya nk'umuntu aho kuvuga cyane inama abahanga bakugira niba waravutse mu kwezi kwa cyenda kenshi by'umutimanama wawe kubwira nibyo ariko uburyo ubyitwaramo bukeneye kunonosorwa niba ugiye kubwira umuntu ikintu banza umenye uko ateye ntabwo ari ngombwa buri munsi kuvuga ikintu cyose utekereje imyanzuro myinshi yawe ibigendeye ku byiyumviro by'ako kanya banza umenye ko mu myaka izaza bizaba bikimeze uko biri hanyuma none wowe ufata uwo mwanzuro niba waravutse mu kwezi kwa cyenda bamwe mu bantu bazwi mwavukiye rimwe harimo Augustus Caesar umwami w'abami wa mbere wa Roma Beyoncé Knowles icyamarikazi gikomeye cyane mu kuririmba muri Amerika Idris Elba wamaye cyane muri sinema umuraperi Wiz Khalifa wakunzwe cyane ku isi Jason Derulo umuhanzi wakunzwe cyane Will Smith umunyamerika w'umwirabura nawe wanditse amateka akomeye cyane muri sinema utanibagiwe kandi umuraperi Lil Wayne nawe wamamaye cyane kandi agakundwa bikomeye ukwezi kwa cumi ariko kwakira abantu bavutse mu kwezi kwa cumi ni abantu bagira amahirwe cyane bakagira igitsure no kwanga ibintu batumva neza ndetse uko byagenda kose umuntu wavutse mu kwezi kwa cumi niyo byatinda bikaba birangira akunze gutera imbere cyangwa se akagera ku nzozi ze ni abantu bakunda kugorwa n'ubuzima ariko kandi bakagira kwihangana bigatuma bavamo ibyamamare cyane ni abantu badapfa guhemuka bazi guhitamo neza no kureba aho inyungu zabo ziri bakaba atari abantu babogama buri gihe usanga ari abantu bashaka ukuri bakaba kandi ari abantu banazi gufata umwanzuro n'ubwo waba ubi cyane cyangwa se nawe utabanyura neza ariko kandi umwanzuro barawufata usanga ari ibintu byoroheje cyane iyo ari abakobwa usanga bakunda gukurura abagabo ariko kandi ntabwo bakunda bavuga intege zabo mu busanzwe abagabo usanga ari abantu badafuha cyane cyangwa se nawe ngo babashe kugira ishyari ariko nanone ibyo ngibyo byabaye bikabiba ku rwego rwo hejuru ushobora kuba rwanateza ibindi bibazo ibintu bitari byiza wavuga biranga abantu bavutse mu kwezi kwa cumi nibo bantu ba mbere umuntu yakwibeshyaho kuko bazi kwerekana nk'abitonda nyamara imbere ubwabo nabo babizi yuko bagira amahane akomeye ni abantu bitondera cyane umwanzuro bagiye gufata ariko iyo atari gutyo bameze abantu bavutse mu kwezi kwa cumi bashobora guhubuka ibyo ngibyo bikaba ari ibintu bibiri abantu bashobora kubamenyaho abangaba kubabwira ikintu badashaka gukora biba bisa nkaho uri kwivugisha kuko niyo wakora iki uno muntu wavutse mu kwezi kwa cumi ntabwo ushobora kumuhindurira umwanzuro abantu bavutse muri uku kwezi nanone bazi kwicuza cyane iyo bakoze nabi ariko bakabikorera imbere yabo muri bo ntabwo bakunda guca bugufi cyangwa se ngo biyerekane nk'abantu bakosheje ibi ngibi rero bikaba bikunze gutuma kenshi bafatwa nk'abafunga mutwe nyamara nabo bakaba bababara cyane kandi bakumva yewe rimwe na rimwe bakanagerageza kwikosora icyo banga gusa ni ukuba babikorera imbere yawe mu buzima bw'urukundo nk'umuntu ukunda cyane kandi wimariramo uwo akunda byo hejuru uri umuntu byoroshye kuba wagira gufuha ko hejuru ugomba gukomeza kugenzura ibyo ukora byose mu rukundo kandi ukiga guturisha umutima wawe kuko bitabaye ibyo ushobora kuzahora ubabaye uri umuntu ushobora kubabazwa byoroshye kandi ugahora ucyurira ukugirira nabi cyangwa se uguhemukiye mu rukundo nubwo yaba yaragusabye imbabazi ntabwo rwose bijya bipfa kurangira nyamara nanone iyo uhuye n'umuntu mwiza wifuza mu rukundo uwo mukunzi utagereranywa kuko ubuzi neza gukunda no kwita ku bawe uri umuntu usabwa kwirukanga cyane ku rukundo rwawe kuko kenshi usanga bigoranye yuko uzabona uwa nyawe inama abahanga bakugira niba waravutse mu kwezi kwa cumi iya mbere ihitamo guca bugufi nawe uri umuntu wakosa ikosa ry'abandi rigatuma yumva yuko utakongera kumufata nk'umuntu gerageza kwiga gusaba imbabazi nubwo bishobora kuba byakugora ariko nyamara byanakemura ibibazo byinshi cyane cyane ibyo ukunze kugirana n'abantu uburyo wifunga ngo ntugaragare nk'umunyantege nke ibi ngibi nabyo bigabanyije byakubanisha neza n'abandi ntabwo ari ngombwa buri munsi ugaragare nk'umuntu udafite inenge cyangwa se nanone w'umunyembaraga byonyine niba uri umuntu wavutse mu kwezi kwa cumi bamwe mu bantu bazwi mwavukiye rimwe harimo perezida w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame Vladimir Putin perezida w'igihugu cy'u Burusiya
Kamala Harris, Vice President wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umuraperi Kazi Kadubi wakunzwe kandi akanambara cyane ku isi, umuraperi Eminem, icyamari ku mbuga nkoranyambaga Kim Kardashian, umuraperi Drake, umukinnyi w'umupira w'amaguru Marcus Rashford, ndetse n'umwe mu bahirwe bakomeye cyane ku isi Bill Gates. Kwezi kwa 11 ariko bita ubushyingo. Abantu bavutse mu kwezi kwa 11 ni abantu batagira amatiku, baharanira iterambere ryabo cyane, bagakunda ibintu biciye mu mucyo kandi mu rukundo, bagakora buri kimwe cyose cyane cyane cyerekeranye n'amafaranga ngo bashimishe umukunzi wabo. Bano bantu bavutse mu kwezi kwa 11 ntabwo bazi neza gufata umwanzuro ku buryo ikintu yafashe adashobora kugihindura, hanyuma abantu bamuri hafi ntibamufate nk'umuntu wo kwizera neza ibintu avuga buri gihe. Ni abantu bagira amarangamutima cyane, bayoborwa n'ibonetse byose, bagira ibitekerezo byinshi kandi byose bigamije uko batera imbere, gusa ugasanga bataguma ku kintu kimwe kuko bahinduka kenshi. Ni abantu bagira amahane atunguranye, bagakunda kwita ku miryango yabo, ariko iyo babonye ikintu kibatera kutawufasha bishobora kubatera kwibagirwa. Abantu bavutse mu kwezi kwa 11 bumva yuko ibyo bakora byose byagenda uko bashaka buri gihe, ntabwo babifuza yuko n'abandi bantu bashobora gutanga ibitekerezo kandi nabo ibyabo bikumvwa. Ni ibiki ibintu wakwita bibi biranga abantu bavutse muri uku kwezi? Kimwe n'abantu bavutse mu kwezi kwa 7, abantu bavutse muri uku kwezi kwa 11 nabo bazi kwijijisha, ariko nanone ku rundi ruhande wamwitegereje cyangwa se umuzi neza ukaba ushobora kubona yuko ibintu arimo kukubwira ko yizera nyamara atabyizera. Utamenye gufata umwanzuro mu rukundo ni nabyo kenshi bikunze kumutera guhomba umuntu yakunze cyangwa se nanone wamukunze, kubera ko atari umuntu uzi gufata neza abantu b'ingirakamaro mu buzima bwe, kandi niyo atari mu rukundo ntabwo azi gufata no kwita neza ku bantu b'ingirakamaro mu buzima bwe. Ibyo rero bishobora gutuma ahomba abantu bari kuzamugira umumaro w'igihe kirekire. Bano bantu bavutse mu kwezi kwa 11 batwarwa n'ibihe by'ako kanya, ibyo ngibyo bigatuma bashobora kwibagirwa iby'ingenzi, bizi mu buryo bwiza gusa, ndetse na nubwo byora kuba mubisha yuko akosa kuko yumva yuko ahora akora ibintu byose neza. Bano bantu bazi guhisha ikibi kibariho kandi banga umuntu wese wabasebya aho rimwe na rimwe. Bano bantu bavutse muri uku kwezi kwa 11 bashobora guhangana cyane cyane mu bijyanye no gutera imbere mu buzima bw'urukundo. Birakugora cyane kubona no kumenya ikintu wifuza mu rukundo, kuko usanga icyo wakundiye runaka gitandukanye n'icyo wakundiye uriya wundi. Ukunda gukora ibintu mu buryo bwawe wenyine, akaba ari nayo mpamvu icyo bicobona yuko kidashoboka nko gutwara umukunzi w'abandi cyangwa se kujya mu rukundo n'umuntu ufite abandi bakundana. Ushobora kubikora wowe ubwawe nta kintu na kimwe bikubwiye, ukunze gushaka kwiyerekana nk'indahemuka gusa, ariko kenshi bijya byanga dore ko uburyo nawe ukunda nawe ubwawe utabasha kubusobanura. Ukeneye kwitwararika cyane mu rukundo kuko uburyo wigaragaza kenshi bikunze gutera uwo mukunda n'ubwoba, akaba yatinya kugufataho umwanzuro w'ubuziraherezo. Niba waravutse mu kwezi kwa 11 kandi ukwiriye kwiga kugenga amarangamutima yawe, kuko ibi ngibi nabyo bigora umukunzi wawe kumenya mood urimo ngo abe yayigenderaho. Iyo bibashije uba uri umukunzi mwiza, kuko usanga ntawe ujya upfa kukwanga, buri wese ahora akwifuza kandi anagukumbuye. Inama abahanga bakugira niba waravutse muri kuno kwezi kwa 11 igagutwara ibintu gahoro gahoro, nawe wumve yuko ushobora kubona ibintu bidahari kandi ukibeshya. Ugerageze kumva inama z'abakugaya kuko urushaka kumva ibyiza byonyine, nyamara kandi n'ibi nabyo bihari. Ihangana ryawe na bagenzi bawe, iri ngiri rishobora kuba ryaguteza ubukene cyangwa se rikaba ryagutandukanya n'inshuti, kandi nta rundi rwango wari ufite, rwose uri umuntu mwiza cyane. Bamwe mu bantu bazwi cyangwa se byambare mwavukiye mu kwezi kumwe harimo Perezida Joe Biden wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Bruce Lee wanditse amateka cyane mu iteramakofe ryo mu Bushinwa no muri sinema, Leonardo DiCaprio wakunzwe cyane muri filime zitandukanye zirimo na Titanic, Prince Charles w'Ubwongereza, umuhanzi Trey Songz wakunzwe cyane muri Amerika, umuraperi Tyga ndetse n'umukinnyi wa za filime Shah Rukh Khan. Ukwezi kwa 12 ariko bita Ukuboza. Abantu bavutse mu kwezi kwa 12 bahorana ibintu byo gukora, bakaba ari abantu bakunda kugera ku iterambere cyane nko kuba abatunzi, bagakunda guhorana n'abo bakunda, kandi bakaba ari abantu bakunze kuba abanyamahirwe. Ibyo rero bikaba byatuma bashobora gushyira mu buryo butunguranye. Abantu bavutse mu kwezi kwa 12 n'abizerwa, bakaba bakunda gukundwa no kugaragarizwa urukundo, hanyuma bakanga cyane abantu babereka yuko batabitayeho. Bano bantu bavugisha ukuri, ntabwo bazi kwihangana, bakaba ari abantu bazi ubwenge, bakaba badashobora gupfa gucika intege, ntibakunde kuba bonyine, aho buri muntu wese umuzi aba amuzi mu buryo bwe butandukanye n'abandi.
bano bantu bavutse mu kwezi kwa 12 na abantu bazi kuganira cyane bazi kuvugisha kuri mu buryo bwari bwo bwose ndetse nabwo bakunda kuba bonyine ni biki wakwita bibi biranga abantu bavutse mu kwezi kwa 12 kuba bakunda gukira ndetse no kugera ku iterambere niwo bahera ibyiyumvo byo kuba bakora buri kimwe ibyo rero ku ruhande rw'ibikaba byaba byiza gusa ariko ku rundi ruhande ibikaba byaba bibi kuko bashobora no guhimuka kugira ngo bakunde bagere ku iterambere abantu bavutse mu kwezi kwa 12 na abantu baba bashaka kumenya ibintu bibera mu buzima bw'abandi ariko bakigira nkaho nta kintu na kimwe bibabwiye abantu bavutse mu kwezi kwa 12 kandi bakunze gutwarwa n'ubuzima barimo buryo bashobora no kwibagirwa iby'ingenzi bari kwitaho nko gukora abo bashobora no kwiyemera cyangwa se kumva yuko barenze abandi ariko kandi nyuma babi ibyo bakoze bakumva bakwicuza mu buzima bw'urukundo abantu mwavutse mu kwezi kwa 12 mu busanzwe murabanyamahirwe cyane kandi mukamugira ubuzima budasanzwe mu bijyanye n'urukundo akaba ariyo mpamvu buri gihe ubukurura wo mudahuje igitsina mu rukundo kandi uri umuntu ukunda kandi ukishimira cyane kwiyoborera uwo mukundana ibyo ngibyo rwose rimwe na rimwe bikaba binaguhira iyo winjiye mu rukundo uba ukitegerereza ku mubano wanyu kuko amahirwe yo kubaye mukiri w'ukunda ari 0% ubwo kugira inshuti nyinshi rero nyamara ibi ngibi bishobora kugutera kuvugana nabi n'umukunzi wawe gusa na none ubuzi kwisobanura ku buryo adashobora gupfa kubigiraho ikibazo nta kintu kinini usabwa mu rukundo avuyemo gutegereza kuko kenshi usanga ibyawe byikora inama abahanga bakugira niba waravutse mu kwezi kwa 12 igakumenya ko ubuzima bwose budasaba kuri nta makemwa kandi urinde gushaka kugaragara nk'umukire mu gihe bitarakunda irinde gutanga amasezerano uzi ko utazapfa gusohoza ibyo uvuga kandi ubyiteho kuko abantu bashobora kumva arimo kwiyemera nyamara wenda atari nacyo warugamije mu buzima bwawe kandi gerageza kwiga guca bugufi urebe ikimbere hazakuzanira niba waravutse mu kwezi kwa 12 bamwe mu bantu bazwi mwavukiye rimwe harimo umuraperi Jay-Z akaba n'umugabo wa Beyonce akaba n'icyamamarekazi Taylor Swift umuhanzi ukunzwe cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Kylian Mbappe urangiranwa mu mupira w'amaguru ku isi ndetse n'umuraperi kazi Nicki Minaj ndagushimiye cyane ku bw'igihe cyose wafashe warangiza ugakurikirana ikiganiro cyacu cya none ndaza kugusaba kuduha igitekerezo bijyanye n'ukwezi wavutsemo unatubwire uratekereza yuko bihura nka kangahe ku ijana niki twibagiwe mu bintu bikuranga hamwe n'ukwezi wavutsemo turashyari kumwe no mu bindi biganiro ukaba wari kumwe nanjye abayo Yvette Sandrine